ishakire rutahizamu ejo kuko ni wowe uvuze ko tubura batatu yego turakwemereye noneho tuguhaye go ahead twagiye muri reyo muri reyo rero bimeze bite nayikomeje imyitozo ariko Robertinho ngo bamubwiye bati rero Robertinho ishakire rutahizamu ejo kuko ni wowe uvuze ko tubura batatu yego turakwemereye noneho tuguhaye go ahead babimwemereye shaka rutahizamu tumuguri uburenganzira yabuhawe ubwo ariko nawe mushaka nyine ashaka kuzamufasha bitaba ibyo tuvuga bya yamaranga mutima cyangwa akaba afite rutahizamu we yabitse ahantu nawe ashaka kuzamufasha ariko ngo aramutse azanye udashoboye nawe ashoboye nk'ubu nkanga twahita dusinya n'amasezerano rutahizamu wawe numuzana ntibigende neza bizagenda gute kumbwiye ko ukeneye umwataka kandi nkaba ngiye gutanga management ye ni muzana biri bugende bite njyahanga twasinya none se baramuha amafaranga yifuza none n'ese ubuyobozi bwe bwakwishakira rutahizamu oya kandi bagafatanya bafatanya bagwa muri wa mutego umutoza avuga ngo rutahizamu banza niye nuwo ntakigenda oya bashaka umwiza niba afite amafaranga rutahizamu mwiza riga ibyo biragaragara nk'uko yazaga flopping oya bambwiye bati wowe amafaranga arahari ufite amafaranga arahari rutahizamu uramufite ugwambaga niwa mutangazaji na akazi kabande kabakarenzi Alex nabandi bakorana ko kumenya ngo ese uwo twamuzanira ninde afite ubuhe bushobozi ndakubwiye ngo yahindura iki muri Rayon Sports abayo yazanye nabo bari bararira yo kwarika uste some message yabanyuhereje oya nta yisome nawe yimaze yese ndenzo wayiguhaye se nyine mu kinyi wabo umwe muri bara nyine uyifite se nayiguhaye nyine oya yisome wa mukani kwari wowe uyifite yawe rabaje kuki ubuso muherereje yo wiyandikiye ahubwo zubu nguye mu mutego ribenda na nihari sali frère ça va Allah akbar et toi nyamara ibyo wampaye yanditse ari hamudurira ni ari nka kimwe byose si ha bimwe si bisiramu niyo mpamvu je nayitonde sawa et toi moi niyo majaja nibyo byatumye nyibazaho nyishira yisome ni ko bandika igifaransa cyane et toi moi numva et engagne c'est bien on est déjà signé era no de bifaransa sinandiye ibyo kacu ntabwo ari igifaransa kikugoye izi mpamvu nanze kuyisoma nabonye nacyo ntigisobanutse nyine ni igifaransa cyabo ariko nyine mesaje irimo irashaka kuvuga iki mesaje irimo ndabona wenda ashobora kuba avuga ngo hari amafaranga batarabona barasinya hari amafaranga batarabona na paritoma batarishyurwa si ibyo ubwo kandi wa muswa w'ejo bundi singanye sinumvise ari nganye hari nawe arimo muri abo ngabo n'umwe ari nganye ntabwo ari nganye aravuga ko nganye nawe ari uko si ibyo ahuje situwasiyo imwe bahuje situwasiyo imwe na nganye ni wa mudefanse ubundi bimeze bite ubwo ntibarabona amafaranga yabo yabo okay niyo kibazo tutarimo gukina mu kibuga ngo dukine abaheze nganye se nyinge ntakina nyine ngo nicyo ngicyo barimo barabura nango bakababwira ngo nimba bashyize ku ruhande bataza gusakuza ejo bakoze imyitozo nyine imyitozo barayikora ariko kugira ngo mu kibuga nibyo bambwiraga jyewe ujya mu kibuga ni uwuhe uyu wawe simbona kubwiye nganye nyine yambwiye ati sijye jyenyine urumva na nganye arimo birihe se kandi mbona chati yanjye yose nyiza ni yakubwiye ko abakinnyi b'abanyasenegali bafite ibibazo ese uranganye yari yakina oya ntiyakinnye kuki kwa kangaze bikagaragara okay ubwo ubuyobozi nyine buri kubikurikirana nose babishyure nabo niba barabasinyishije niba barabashije ariko icyo mbona barimo barakina kitozo bayirimo ariko kashi ntibababimbire ntibaraziba ihagaze kuri cya kintu aparitoma barimo ariyishyurira ubwo ni icyakura mu kanya baraza kuri aho kuvuga ati ni icyakura kirashize manager ni ubishyura ubwo ni ubishyura nyine okay urumva rero reyo nibikure mu nzira nibikure mu nzira cyangwa ibabwira ati mufate amapapuro zanyu mutahe yarabasinyishije bahita bajya kwa wa mwaka mbasinya se wenda amafaranga bahita bajya kuri wa mwaka bicara amasezerano we nyamisiri ikirego kiri tayari bayitegereje ahita yeditinga agashyiramo izina aravuga ati mwebwe muri hehe ko niteguye kujya kuburana no mu rukiko urukukuzo yes ubwo ariko mutangazaje ibyo uvuga rero ntibashakira amafaranga niba ariko se niba badashoboye ni nabaye mpamba bitahire kandi nduvuga si ntibasinye se niwe se gusinya niko gukina badashoboye yabaharuta yo yabaha aka kanya ariko se uragumisha umukino uzahemba amafaranga utazakina
ubundi nge uwakoze scouting yaba kamera kugasinya eh nko muri ibi bihe bya pre-season babaraha amakipe ashatse yagiye itondera ikintu kitwa gusinyisha nkaba ngabo banganye bavuye muri Republic of Czech wavuga ngo ndajyamo ngo ruko ngo nasinye akagushiramo iyo gore warebe igisemeke yamara gusinya akahita mera nka kamara agahita ugahita umwirukana wamwirukana agahita yikoza ahandi kwande kwa wa munyamisiri navuga akabara kureze umukinyi niba ari kugushyira ku gitutu cyo gusinya menya kubwo rimwe na rimwe abari nuwa nta kigenda cyane cyane iyo ntaho wamubonye yes uruca babimwemereye shaka rutahizamu tumuguri uburenganzira yabuhawe ubwo ariko nawe mushaka nyina ashaka kuzamufasha bitaba ibyo tuvuga bya yamaranga mutima cyangwa akaba afite rutahizamu yabitsa ahantu nawe ashaka kuzamufasha ariko ngo aramutse azanye udashoboye nawe ashobora kwiruka nk'ubu nkanga twahita dusinya n'amasezerano rutahizamu wawe numuzana ntibigende neza bizagenda gute kumbwiye ko ukeneye umwataka kandi nkaba ngiye gutanga management ye nimuzane biri bugende bite njye hanga twasinya none se baramuha amafaranga yifuza yebo none none se ubuyobozi bw'ubwa kwishakira rutahizamu oya kandi bagafatanya bagwa muri wa mutego umutoza avuga ngo rutahizamu banzaniye n'uwo nta kigenda oya bashaka umwiza niba afite amafaranga rutahizamu mwiza riga ibyo biragaragara nkuko yazaga flopping oya bambwiye bati wowe amafaranga arahari ufite amafaranga arahari rutahizamu uramufite uwamugani wa mutangazaji na akazi kabande kaba karenzi Alex nabandi bakorana ko kumenya ngo ese uwo twamuzanira ninde afite ubuhe bushobozi ndakubwiye ngo yahindura iki muri Rayon Sports abayo yazanye nabo bari mararira yo kwarika uste some message yabo banyuhereje oya nta yisome nawe yimaze yese ndenzo wayiguhaye se wayiguhaye nyine mu kinyi wabo umwe muri bara nyine nuyifite se nayiguhaye nyine oya yisome wa mukani kwari wowe uyifite yawe rabashwe ubuso muherereje yo wiyandikiye ahubwo zubu nguye mu mutego ribenda nta nihari sali frère ça va ala akbar et toi nyamara ibyo wampaye yanditse ari hamudurira ni ari nka kimwe byose si habimwe se bisiramu ndio mpamvu je nayitonde sawa et toi moi et toi moi ne majaja nibyo byatumye nyibazaho nyishira yisome niko bandika igifaransa cyane numva eh enganye sibyo on est déjà signé erano de faransa sinambi z'ibyo kacu ntabwo ari igifaransa kikugoye izi mpamvu nanze kuyisoma nabonye nacyo ntigisobanutse nyine n'igifaransa cyabo ariko nyine message irimo irashaka kuvuga iki message irimo ndabona wenda ashobora kuba avuga ngo hari amafaranga batarabona barasinya hari amafaranga batarabona na paritoma batarishyurwa sibyo ubwo kandi wa muswa w'ejo bundi singanye sinumvise ari nganye hari nawe arimo muri abo ngabo n'undi utari nganye ntabwo ari nganye aravuga ko nganye nawe ari uko sibyo huje situasi imwe bahuje situasi imwe na nganye ni wa mudefanseri bundi bimeze bite ubwo ntibarabona amafaranga yabo yabo okay niyo kibazo tutarimo kujya mu kibuga ngo dukine nganye se nta kinyinge nta kina nyine ngo nicyo ngicyo barimo barabura nango bakabwira ngo nubashije ku ruhande bataza gusakuza ejo bakoze imyitozo nyine imyitozo barayikora ariko kujya ngo mu kibuga niryo bambwiraga jyewe ujya mu kibuga ni uwuhe uyu wawe simbona kubwiye nganye nyine yambwiye ati sije jyenyine urumva nanganye arimo birihe se kandi mbona chat yanjye yose nyiza no yakubwiye ko abakinnyi b'abanyasenegal bafite ibibazo nuri suranganye yari yakina oya ntiyakinye kuki kwa kangaze bikagaragara okay ubwo ubuyobozi nyine buri kubikurikirana nose babishyure nabo niba barabasinyishije niba barabashije ariko icyo mbona barimo barakina kitozo bayirimo ariko kashi ni baba bimwe ni baraziba yagaze kuri cyaki apartment barimo barimo ari yishurira abantu ubwo ni cyakura mu kanye baraza kuri aho kuvuga ati ni cyakura kirashije manager ni ubishyura ni ubwo ni ubishyura nyine okay aha urumva rero reyo ni bikure mu nzira ni kure mu nzira cyangwa ibabwira ati mufate amapapuro zanyu mutahe yarabasinyishije bahita bajya kwa wa mwaka mbasinya se wenda bahita amafaranga bahita bajya kuri wa mwaka bicara basesa amasezerano we nyamisiri kirego kiri tayari bayitegereje bari ariko editinga gashyira amezina arabo ati mwebwe muri hehe ko niteguye kujya kuhura na no muri kibu urukukuzo rwo yes ubwo ariko mutangaza ibyo uvuga rero niba shakira amafaranga niba ariko se niba adashoboye ni nabaye mpamba bitahire kandi nduvuga sindi basinyese niwe se gusinya niko gukina
yabaharuta yo yabaha akakanya ariko sura gumisha umukino uzahemba amafaranga utazakina ubundi nge uwakoze scouting yabakamera kubasinya eh nko muri ibi bihe bya pre-season babaraha amakipe ashatse yagiye itundira ikintu kitwa gusinyisha nkaba ngaba babanganye bavuye muri Republika Czech wavuga ngo ndajyamo ngo ruko ngo nasinye akagushiramo yo wareba igisemeke yamara gusinya akahitamera nka kamara agahita ukahita umwirukana wamwirukana agahita yikoza ahandi kwande kwa wa munyamisiri navugaka akabara kurize umukinyi niba ari kugushyira ku gitutu cyo gusinya menya kubwo rimwe na rimwe abari nuwa ntakigenda cyane cyane iyo ntaho wamubonye yes uruca